tuje ngo turebere hamwe ibiri ku mbuga nkoranyambaga ibiri kuzenguruka kuri iyi mihanda nkunza no kumunda ko mwana byise ngo ni imihanda bamwe imihanda iba yabanyereranye nk'uyu iyi ngiyo niyo muri Kongo urabona ko biba bitoroshye bambarariste boke urabona ko byoroshye ntabwo biba byoroshye Onze la wapi? Go komana yange singe kuri singe gupfa Kuko nkoranyambaga hariho byinshi ariko ubu ngubu higanjeho ikipe y'igihugu amavubi yarayinganyije na Super Eagles yo muri Nigeria ubusa kubusa ariko undebere hari nababetinze ko urwanda rutsindwa bagura Nigeria urugero ni Dominique witwa urinde wiyemera kuri Twitter wari washyizeho 100,000 nabiherekesha ifoto y'ipari arandika ati mfasha 100,000 ngura Nigeria nawe wizuya azashyiraho imitungo akomeza yandika nibindi nyuma ya match cha Dibo yamumwajije ari tweetinga agira ati Shadia ahitabwira bamukurikira ati umugabo wese ubetinga ngo nibuzuze we yuzuza ko yanariga ati sukari y'umwana abandi nabo baraza bafatiraho basubiza uyu yasubije ati yagurisha umugore ati umugabo betinga yakwambara string uyu we yanditse ati yagurisha n'uburiri araraho n'umugore nijoro maze umuhanzi Bruce Melody arababwira ati mwemeretse kuryama mbabwire uziko iyo ufite phone ya Huawei ugaca ku gikamyo cya hoho ujya kumva biravuze ngo bluetooth connected umuhanzi Israel Mbonyi murabizi ko amazi iminsi mu giterane Umuhanzi Israel Mbonyi murabizi ko amazi iminsi mu biterane azenguruka bimwe mu bihugu byo muri East Africa cyangwa muri Afrika y'Iburasirazuba aheruka rero i Bugande uyu munsi yasekeje abantu ibintu bimeze nabi abantu benshi bakibibona basetse gusa uyu nguyu we yagize ati nange nagiyeyo cyokora nahavuye nzi kuvuga ururimi rwaho gusa abandi bazaga bamubaza ibibazo nk'uyu nguyu yamubajije ati none se wararutse koko ubugande nta mikino banakata n'umuziki maze reba na mukade Ibintu mubyina ubundi ngo ni ibiki
mana isinzwe ako tujye tuvugisha kuri maji yabaze ko nuri umuntu w'umugabo ukabona bimwe by'imibiri umeze nk'iyi ari ibibabi by'umwumba kigiye gupfa uri ikintu uri umuntu w'umugabo ushobora no gushaka akanagira ukabona bimwe aragira gutya ibi ni ibintu koko mujye mubyina imbyino zisanzwe kera abantu bacu barajya gutya bagatamba bagatamba shana aho ubungubu biri muri ibi ngibi byo kanigira Why are you running? Umwe mu bahanzi bo mu nsengero ko bakabije we ngo mugomba kujya mwishyura mu madolari kuva kuwa gatanu uramfite kuwa gatandatu ku cumweru kuwa mbere iyo si iminsi ine none wibaza gute iminsi ine muri Amerika wicaye utari muri kampani utarimo gukora kandi wowe n'umuntu umira nkazana uri kubyumva abakristu bawe ko baraguma gusimburanya amashifuti abakoze mu gitondo baraza gusenga nimugoroba abasenze mu gitondo nimugoroba baraja gukora uri kubyumva nawe uguma aho ngaho uguma ubaririmbire gusa uguma ubaririmbire gusa nabya Hey, come look at this. Iyo umfashe iminsi ine y'akazi mfite umuryango mfite uko ngomba kubona ikintu ben ibyo byose uri kubyumva so rero niki icyo bisaba niki iyo tukubwiye ngo zana icyo gihumbi cy'amadolari zana ibyo bihumbi bibiri by'amadolari uzi ikintu uba ugiye gukora mba nguhaye umwanya wanjye for free mba ntanze imbaraga zanjye for free uri kubyumva ikintu mba nkubwiye niki mba nkubwiye ngo noneho nanjye ndaje gukora umurimo w'imana aho ngaho namwe ni mukavarinda ibisigaye mu rugo abana batabura amata abana batabura ibiryo amafaranga yo kwishyuriza atabura uri kubyumva ni mu bikavarinda uri kubyumva hanyuma nanje nze ayiro birababa ok tubireke ibyo abantu bajya bavuga ko tujya tubishyuza uri kubyumva ngatambitsemo uvuze ngo ndaje for free ariko zana igihumbi gisigare kavaringa biracabaye for free gisigare gikavaringa ni foto biracabaye for free reka nkubwire buri kintu utazi impano yanjye jewe cyangwa y'abantu uri kubyumva y'abantu wokubwira ngo uyigure ndakubwira umugore wavuze mu kanya ngo yarakijije yarakize kubera indirimbo yarazaho ibitaro biba ntabari bashoboye kumuvuga kwanza kutubizi ko atawubizi gute ko atagiyeyo ativuje bikanga yandirimba ikagira gute ikamukiza ibyo ngibyo yobona amafaranga bigura ibyo se ni wowe ubikora ubona amafaranga ubigura ibyo se ni wowe ubikora ko ari imana ko mukabije ariko wabona amafaranga ugura imbaraga n'umwuka wo kuririmbira abantu bakubiswe n'umugabo yamukubise abandi bakoze amakuruse abandi ku kazi babirukanye abandi ibitekerezo by'abantu byinshi kubihuriza hamwe ukabashikiriza imana n'ukunguka impano nta kiguzi habe n'isi yose yokorana nta kintu wabura umwe nta kintu ucyo yagura kubuze kuko ubuguzima wagura imana se ngaya gahigura uguze impano yanjye uguze imana kandi ntibishoboka wowe rata bakwibeshyaho ibintu banyibeshyaho abambere ntabwo bajya bemera ko ndi umunyamurenge cyari cya mbere sinzi picture bafite mu mutwe yabo tuba tugomba kuba dusa that's the first thing icya kabiri niba baba bacirikanya ko ndi umukristo neza ntabwo njye nkunda imana yeye n'inzoga niba baba bacirikanya ko ndi umukristo neza ntabwo njye nkunda imana yeye n'inzoga mu cyaro ho smartphone z'ibihumbi makumyabiri ngo ziri gutuma tubona byinshi ariko
ariko rebe uriya mujyamo wicariye hari ahirye ukuntu byamubabaje nandi kintu yitayeho Eh aujourd'hui aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Daïla. Elle est mal par un coup. J'ai du mal à imaginer. Regarde ces trucs. Eh. Eh. Ah. Je n'ai pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui. Ah. Eh. Eh. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Le monde part en couille. Yagenze gute? Mugabo yaratuzengereje mu karere ka Gasabo, umurenge wa Ndera, umudugudu wa Masoro, umugore uwo ari we wese, mu bikamere, nibyo yavuze mu birebe, mudufotore twembi. Duhagararanye urumva umugore urengeje saa kumi n'ebyiri aramurongora akababaro twowe na ko na Serusinga karenze ukwemera abashukije iki adushukije iki z'abafite iki ahubwo agukubita urushyi utakemera ugakubitwa umugarama Wowe ngo uri gukeka iki? Ni gukeka ko nari bumara amezi atatu. Kuri iyi si. Kubera iki? Warwaye se? Warwaye? Igihe nzakumorera. Umfunze. Funga amezi abiri. Oya. Funga amezi abiri mbanze ntuze. Funga amezi abiri mbanze ntuze amafaranga ntabwo nayatungana abana bakobwa. Babarira neza nagiye mpaha pe. Byageze bitese wanyi byose mfunga nk'atatu mfunga mfunga nk'atatu njye muri gereza ubite mamede atatu babibambuze ashyira ko muri gereza ajyamo abantu bakoze ibyaha shaka icyaha nkora shaka icyaha hose uri guhungishwa n'ikirabo n'amafaranga n'amafaranga mfite Jeba we arajeje ni menshi nabaye mujeje tafaranga Nasi wa juu kaya jamu katu zupishi mawaza God have mercy upon us Na ashira Oji Na ashira Nasi nufungwa kwa ashira Arikunda tuza Chaka mchutia umukobwa ashira wawe Urumu bandime Musoka ni Urumu bandime Jego So hunda Jego Bandi nituzi nani Jego Funga meza tatu Ndabu sabi Ami chinagi bina abikora Funga meza tatu Na chawa kuzina kuna kufunga Chaki chawa mwana nishaka mitano mu mwe kwifuza kufunga kujya kugende bitegane no no mboni igikoko ego komana yanje singe kuri singe ngupe umva tuzana se buri butani escafe bye